reka tubwire abateza amatwi Radio One Nation ikorera muri leta z'ubumwe za Amerika ariko ifite icyicaro no mu Rwanda ko muri kano kanya twakiriwe na bwana guverineri wa banki y'u Rwanda akaba ari John Rwangombwa tukaba rero sugira ngo tumwifurize ikaze tukwifurije ikaze muri kiganiro nyakwa guverineri murakoze cyane kuri uyu munsi turifuza gusangiza abanyarwanda ikiganiro kirebana n'iterambere ry'u Rwanda turabizi neza ko u Rwanda rwavuye kure ariko rukaba rufite mu by'ukuri aho rugeze byanze bikunze ikigo cy'igihugu nka BNR cyabigezemo uruhare reka mpere genocide ikirangira mwana guverineri haraho igihugu cyari kiri binavugwa yuko nta namafaranga igihugu cyari gifite koko byashobotse bite ko igihugu cyongera kwiyubaka reka duhame icyo gihe amafaranga yongera gusana no kubaka igihugu yavuye he ese BNR yari ifite mu kigega cyayo ubushobozi bungana iki ya urakoze cyane kuri umwanya muduhaye kugira ngo tuganire namwe biragoye wenda kugerageza kugereranya ibya mbere ya genocide na nyuma ya genocide kuko bisa naho ibihugu bitandukanye mu ngeri zitandukanye nk'uko bivugwa n'abandi no mu zindi n'ubundi byiciro by'ubuzima bw'abantu cyangwa bw'ubuzima bw'igihugu wenda umuntu ntiyumva ibibazo twari dufite nyuma ya 1994 ngo gire ngo byatewe n'abashenye u Rwanda uretse kwica abantu no kusenya ibigize igihugu ariko na mbere yaho na mbere ya genocide ku bwayo ni nk'aho ari ibihugu bibiri bitandukanye cyane ariko nk'uko wari ubibajije nk'uko bizwi nyine bariya ba genocide baragiye basahura igihugu byose rwose nko muri BNR nta kintu cyitwa ifaranga cyabaga uretse ibiceri byari bigoye kwikorera nabyo bidafite icyo bivuze urumva rero uko twatangiye nk'igihugu cyasenyutse burundu cyasenyutse mu by'umutungo w'igihugu cyasenyutse mu by'imibereho y'abantu na hano muri BNR niko byari bimeze nta kintu cyagihaye icyo gihe nari ntaratangira gukora muri BNR ariko nakoraga ku mupaka wa Gaston twakiraga udufaranga dukeya buri munsi bakaba bategereje utwo dushoboye kubona kugira ngo twohereze bashoboye kugira ibikorwa bya leta bikeya bakora wasanga rero ari ibintu byo ku icyiza ni uko twari tuvuye mu buzima ubwo kumenyera gukora ukoresheje bike cyane ukagera kuri byinshi nk'abantu babohoye iki gihugu ubuzima bari bavuyemo bamenye gukoresha duke cyane bakakora byinshi n'icyo gihe rero twakomeje nk'aho kandi kuko nibyo twa tukiri mu rugamba rwo kubohora n'ubwo urugamba twa ngo rwarangiye ku itariki enye z'ukwa karindwi ariko mu by'ukuri nk'imyaka hafi itatu ya mbere kwari ukwihinga gukorera muri conditions nk'izo twakoreragamo mbere tukiri ku rugamba ariko buhoro buhoro igihugu cyatangiye kugenda cyiyubaka hitabwaho cyane kureba ukuntu leta yanoza uko yakira imisoro n'ubwo ubucuruzi bwari bukiri hasi cyane hari abantu bitwa ngo abagira neza akamaro kumva bashaka gufasha mu buryo butandukanye icyo gihe ndibuka nko muri za 1995 habayeho inama ihuza abaterankunga bashaka gufasha u Rwanda icyo gihe bari bakitubona nk'abantu bataragira ubushobozi bigakorwa binyuzwe muri UNDP umuryango mpuzamahanga utsura amajyambere wa UN surumva ni ibintu byavuye kure ariko twagiye kugera mu 2000 nk'igihugu tumaze gufata umurongo nibwo twashoboye kwemeza icyerekezo cy'igihugu cy'igihe kirekire inzego zitandukanye zari zimaze kwiyubaka nka arabaye kubwa bamba ikigo kwakira imisoro n'amahoro byari bimaze gushyirwa mu kigo gishyashya gifite intumbero ifatika gifite uko giteye n'uko gikora BNR kubwo yari imaze kwiyubaka itangiye gushyiraho amabwiriza n'imikorere mishyashya
So guhera rero icyo gihe mu byukuri nk'u Rwanda ni nabwo n'ubuyobozi bwahindutse ubuyobozi bwahindutse icyo gihe na 2000 twafashe icyerekezo gitandukanye cyane nk'igihugu byagiye kugera mu 2002 navuga ngo we are in control by then nta bya bindi by'aba terankunga bumvaga ko ntacyo twakwimarira twa tumaze kubereka ariko nk'abayobozi ubuyobozi bw'igihugu bamaze kubereka ko bufite umurongo buganisha mu gihugu nubwo twa tugifite intege nke mu nzego za leta zitandukanye ariko twa dufite ubushake twihingaga mu bushake bwo gukora ibidufasha kubaka igihugu cyacu ndibuka muri za 1995 niba ntibeshye umwaka byayo ngomba gusezera za ONGs zimwe kuko iyo bidakorwa icyo gihe igihugu cyari kubura umurongo kiganamo so icyo gihe byayo ngomba ko nk'ubuyobozi buvuga tutari cyose dushaka kuganamo abashaka kudufasha muri iki cyerekezo dore ibyo musabwa kugira ngo mushobore kudufasha hari benshi rero bitwa ko bafasha ariko hari mu bindi icyo gihe hari nyinshi zahagaze n'ibyemezo nk'ibyo bya abantu rimwe babonaga bidashoboka ariko byafashwe biba ngombwa ko igihugu gishobora kugira umurongo kigenderaho kandi kihitiyemo uvuze kubijyanye no gusezerera imwe mu miryango nterankunga imwe yakoreraga mu Rwanda bitumye ngira ikibazo aho ngaho ese iyo bimeze bityo mu bijyanye n'ubukungu bw'igihugu hari cyo iyo miryango kuba ishobora kuba ari myinshi mu gihugu hari cyo bishobora kubangamira ku kwiterambere ry'igihugu wenda hari uwabyumva gutya akaba yakwibaza icyo kibazo oya icyiza nuko ntabwo ari ibintu tuvuga mu bitekerezo gusa nuko ari ibintu byabayeho tutuzi ni ukuvuga ngo kuba twa dufite umurongo tugenderaho nibyo dushaka kugera nuko dushaka kubigana naho dushaka kubiganisha byatumye gukuramo ako kajagari kari karimo byatumye igihugu gishobora kugira umurongo kigenderaho mu guteza imbere abaturage bacyo n'ubukungu bwacyo muri rusange hari ibindi bihugu rwose wareberaho ingero zitandukanye uyu munsi bikiri muri ako kajagari wenda byanakagiyemo imbere yacu ariko twadufashe byadufashe imyaka mike cyane kujya wenda icyo gihe hari udufaranga dushye cyane tw'amadovize abantu bazanaga twatakaje ariko byaduhaye intumbero ifatika ituma igihugu gishobora gutera imbere ibitu tumaze kugeraho ni ibintu byubatswe buhoro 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 dushinga umusingi wo kugira ngo tube twabayobozi b'ibyo dushaka kugeraho nk'igihugu icyo ni ikintu gikomeye cyane rero ki utakigiranye n'amafaranga yariyo yose numva ariyo ntambwe ikomeye yatewe icyo gihe itugejeho tugeze ubu ngubu nuko abanyarwanda ku isonga rero leta bayifashe mu maboko yabo iterambere ry'igihugu cyabo bashobora gufata ibyemezo bigoye bikarishye kwitanga ndibuka mu nama zitandukanye perezida yajyaga abwira ari abakozi ba leta ari n'abandi ati mugomba gukora until wumva kabisa kugeze ku mwisho utagishobora gusunika niba dushobora kugera aho tugera nk'igihugu cyacu harimo rero kwitanga gutandukanye kandi gushingiye ko kubigira ibyacu tukarwana no kubiteza imbere bwana guverineri uvuze ku bintu bijyanye n'ibyo wakoraga ndavuga jenoside ikirangira u Rwanda rutangira kwiyubaka ko warakoze mu bijyanye na gasutamo nanjye binyibutsa ko u Rwanda ruyubaka ingengo y'imari ukuntu yagiye izamuka buhoro buhoro ndetse kugeza n'uyu munsi wenda tugarutse ku mikorere ya Beneri harimo ibijyanye no gucunga uburyo ifaranga risirikira mu gihugu reka duhame icyo gihe turaza no kugera uyu munsi ese ifaranga koko muri icyo gihe ryinjiraga ririkiya nk'uko bivuze sirikirasiyo yaryo yari yoroshye kuba wamenya iki gihe n'inzego zari zitarubakwa neza byari bigoye bite mwadusangiza experience icyo gihe birumvikana icya mbere nk'uko nabivuze twa dufite ikibazo cy'uko n'ubushobozi bw'abakozi ntabwo bwari buhagije mu gihugu kuko ari abari barafite ubumenyi hano abenshi barishwe abandi baba bicanyi barahunga so urumva ni nk'aho
twaheraga kuri zero hari bake cyane bafite ubwo bushobozi ariko muri uko kwiyubaka twari dufite ari abayobozi bari icyo gihe bashoboye gushyiraho imirongo ngenderwaho yo kubaka umurimo wa BNR nk'ikigo gikomeye gishinzwe gusigasira ubusugire bw'ubukungu bw'igihugu cyacu n'urwego rw'imari ndibuka nk'icyo gihe ari nako byabimeze na mbere twari tukiri muri icyo twita controlled economy no kuvuga ngo amafaranga ari abantu bajya kugura ibintu hanze amadovize gusohoka ni ibintu BNR yagombaga kubanza gusinyira umuntu ashaka gutumiza ibintu hanze yuzuzaga ikintu twitaga import license aka saba uburenganzira bwo kutwara amafaranga hanze izo controls zari zikirimo kugeza nyango zakuweho nka 1999 ndumva ari bwo byavuye ibyo bintu bya controls za change byaterwaga n'iki control yari yakorwaga hanyuma iza kuvaho byaterwaga n'iki ni politiki yari iriho mbere hose iyo yanakoreshwaga nabi we na mbere ya genocide kuko ni politiki akenshi mu bihugu by'inzira y'amajyambere byakoreshaga ni uvuga ngo kubera ko byumvaga ko dufite amadavize makeya aragenda ari uko tuzi ngo agiye kugura iki ngiki so ni uvuga ngo umuntu wese washaka kujya gukura ibintu hanze yabanzaga ko ari nko gusaranganya kamba ariko mbyita ariko mu by'ukuri ukufunga ayasohoka ni kufunga na injira kwa ari ugutinya ko umutungo w'igihugu wasohoka ku bwinshi wenda ntuzanagaruke kwa ruvuga ngo tufite amadevize make iyo niko politiki yari imeze icyo gihe ariko mu by'ukuri n'igihe yaviriyeho ntabwo twa tutaragira menshi ariko ni imitekerereze y'abantu kumva bafite impungenge ngo amadevize make dufite aho kugira ngo umuntu ayakoreshe kuzana ibintu bitari byangombwa turakontrola ibyo agiye gukora ariko unfortunately nka mbere noneho ya genocide iyo bayikoreshaga ko uwo bashatse niwe bayahaga muri ya politiki yo guheza byaraboroheraga muri iyo politiki yo kuba bagena amadovize wahabwa ariko nyuma n'ubundi kugira ngo dushobore kubaka ubukungu burambye ntabwo waguma muri control ngo bizakunde icyangombwa ni uko iyo ugize open economy bishobora kugora mu ntangiriro za mbere ariko bituma abantu bumva bisanzuye kuzana amadevize yabo kuza gushora imari mu gihugu cyawe ni kimwe mu byemezo bya mbere byafashije gufungura ikonomi y'u Rwanda ituma haza mu bashoramari batandukanye habayeho n'ikintu cyanye no guhindura ifaranga ry'igihugu ndibaza ko mu myaka yakurikiye gatoya nyuma ya genocide biriya byo nyakwa gavana ubisobanura gute ni nukwanga ko ifaranga amafaranga yaribwe yari menshi ko yakoreshwa mu buryo butazwi cyangwa se kwari uguhindura politiki mu by'ukuri ijyanye n'ifaranga igihugu cyari gifite nzi ko icyo gihe mutari muri BNR ariko hari amakuru menshi mubifiteho byo ihindurwa ry'ifaranga biterwa n'iki hari impamvu ebyiri nyamukuru za ziriho icya mbere gukora politiki y'ifaranga monetary policy no kugomba kubukontrola amafaranga uyabona ushobora gukurikirana uko asirikira mu gihugu ugashyiraho politiki zi iyo ushatse kuyongera ukayongera iyo ushatse kuyagabanya ukayagabanya icyo ni ikintu kimwe cyangombwa muri politiki y'ifaranga ariko icyo gihe ikibazo twari dufite nuko nk'uko nabivuze mbere abicanyi bari barasahuye BNR yose n'andi mabanki atandukanye basohokana amafaranga menshi cyane ese ntawe kwizwa nta mubare uzwi w'amafaranga agiye byari bigoye kubona statistike kubera nyine ibintu byinshi byari byasenyutse ariko icyo nashaka kugarukaho ni uko hari abantu bari bafite amafaranga hanze y'igihugu bakayakoresha uko bashaka ntabwo ushobora gukora politiki y'ifaranga utazi amafaranga uko angana ari hanze y'igihugu siyo ni impamvu imwe ariko impamvu yindi nyamukuru ni uko ababicanyi bakoreshaga aya mafaranga basahuye mu Rwanda gutegura ibitero byo kuza gutera umutekano muke mu Rwanda so byari ngombwa rero yuko icyo kintu gihagarikwa ni ukuvuga ngo ni mu ntangiriro z'icyenda na gatanu habayeho guhindura amafaranga ni ukuvuga ngo yayandi ya mbere mu gihe gito cyane abahindutse ibipapuro byarafashije guca intege bariya bayakoreshaga ku gutera umutekano muke mu Rwanda ariko byanafashije noneho gutangira bundi bushya kumenya amafaranga u Rwanda rufite BNR ikamenya amafaranga yohereje muri sikasi ko angana ikamenya iyo yongeramo cyangwa ikuramo n'izi mpamvu ebyiri nyamukuru zatumye aba guhindura ifaranga ariko bite amatsiko guhindura ifaranga
ntabwo ndu muhanga muri byo ariko amakuru turayakurikira ngo birahenda no gukora amafaranga ubwabyo birahenda kugira ngo ubwo bushobozi buboneke nakomeje kubivuga ko iyo gihe mutari muri Benin ariko amakuru muri yafite ubushobozi icyo gihe ese Rwanda rwishatsemo ubushobozi cyangwa n'abaterankunga bafashe na iki ni cyemezo gifatwa na leta kigakorwa na leta nta muterankunga wabifashije ibyo byakozwe na leta kandi icyo gihe ekonomi yari ikiri ntoya cyane nta n'amafaranga yari akenewe kugira ngo asirikire ntabwo yari menshi cyane kandi nta kintu gihenze kurusha ibyabaga mbere uko ifaranga rihinduka iso ibyari biriho bikorwa byari bihenze igihugu kurusha kuba twakura ari ifaranga tugakora ifaranga rishyashya so ni ibintu byakozwe na leta ikora ibinyuje muri Benin nta muterankunga wabijemo ewa gavana wabaye n'umuyobozi muri ministeri y'imari n'igenamigambi igihe kitari gitoya ubwo ndabisanisha nigeze kuvuga ku bijyanye n'izamuka rya ry'ingengo y'imari umwaka ku wundi buri mwaka twagiye tubona ingengo y'imari izamuka biriya byo mu iterambere y'igihugu cyangwa se mu buryo igihugu cyagiye kizamuka ubisobanura gute abanyarwanda barakoze cyane hari izindi mpamvu zagiye zituma igihugu gitera imbere byihuse kuko uko twumvaga ingengo y'imari buri mwaka twumvaga hari cyahindutse kandi koko kinini kigaragara kugeza uyu munsi n'ubu kandi iracyazamuka byatewe n'iki nabibara mu bintu bibiri icyambere bibiri ariko binasa icyambere ni mikorere ya leta nkuko navuze guhera mu 2000 leta imaze gushyira icyerekezo igiye gukurikiza cya vision 2020 hagiyeho kunoza no gushyira imbaraga mu micungire y'umutungo wa leta muri rusange no kubaka ubushobozi bw'inzego za leta uko zicunga umutungo wa leta no kubaka ikigo cy'imisoro n'amahoro ariko no gufungura nanone ibi navuze gufungura ishoramari mu gihugu so habayeho rero icyo kintu cyatumye imisoro igenda izamuka imisoro yakirwa kunoza uko ikorwa kuko ubwo arara imaze guhindurwa bibakira ubushobozi ishobora kwakira imisoro yagombye kwakirwa no kunoza amategeko y'imisoro ku bwayo imisoro yarazamukaga hafi birenze 20% buri mwaka kandi uko imyaka igenda ishya niko n'ishoramari igenda rizamuka ariko noneho muri ya micungire myiza y'imari ya leta guhera 2005 twagize ikintu navuga nka inyongera nini ku baterankunga uko badufasha kuko babonaga ari igihugu kizaho kigana kivuye mu bihe bikomeye buri umwe yishimiraga gukorana natwe kugira ngo abe sinzi ukuntu navuga neza mu kinyarwanda to be part of the story kwiyumva muri cya kintu kiza kirimo gikorwa muri iki gihugu so guhera 2005 yo twagize amafaranga yiyongera cyane ku baterankunga adufasha cyane kongera ingengo y'imari no kongera ibikorwa mu gihugu uko amafaranga yiyongeraga yongeraga ingengo y'imari ariko ntikongera no kwagura ekonomi muri rusange kuko muri kwa gukoresha neza imari ya leta byatumye ifaranga ryose twabonaga kuva hanze twarikoreshaga neza icyo gihe twageze ahantu hafi ingengo y'imari yari nka 70% y'amafaranga aturuka hanze kuko yari isutse menshi icyo gihe rwose hagati ya 2005 na 2012 yarazamukaga nayo kenshi kandi ari menshi ariko natwe tuzamura ubushobozi bw'igihugu cyacu ibyo rero byaduhaye ubushobozi bwo kubaka the best kubaka ekonome ishobora gukomeza kugenda izamura nayo imisoro yayo ku buryo kugeza ubu ngubu imisoro igeze kuri 68% hafi ku ijana y'amafaranga akoreshwa mu ngengo y'imari ni ukuvuga ngo rero ya yandi uko yazamutse yaduhaye ubushobozi bishobora kuzamura imisoro ariko bishobora no kwagura ubukungu bw'igihugu naho navuga hatumye dushobora kugera ku byo twageze hanyuma tugaruke noneho ku mikorere y'ikigo mukuriye aricyo banki nkuru y'u Rwanda hakunze kuvugwa izamuka by'ibyiciro bitandukanye by'ubuzima bw'igihugu akavuga ati mu buhinzi ibipimo byarazamutse bijyanye n'inganda ibipimo byarazamutse ibyo iyo mubivuga akenshi mushingira ku ki
kwa gufana mazivyo wenda na nubu gari vijia beneri na vijia ni vijia ni ministeri maani jela migambi ni vishinzi vijia nji vijia aliku chigo chiba lusha mbari ni cho jisori yo mbari bujia chigara gazuko imitere hivu kungu bugacha nukufuga ngo uko tubara imitere ubukungu ni dukoresha twita GDP cyo twita mutungo mbumbe w'igihugu ni ibikorwa biba byakozwe mu mwaka byongera bitanga byongera ku musaruro w'igihugu tuvuga niba igihugu gifite ubutaka ntabwo ubutaka tubara muri GDP ariko ibyabyajwe kuri ubwo butaka nibyo bibazwa bibarwa muri GDP so uko rero ubuhinzi bugenda bwiyongera ku mwaka turavuga ngo ubuhinzi bwiyongeraho runaka ubwo bitewe ibyo bahinze umwaka ushize n'ibyo basaruye umwaka dore kiyongereyeho ariko nti ubuhinzi bwose bwasaruye umwaka bufite igice kingana iki ku musaruro mbumbe w'igihugu umusaruro mbumbe w'igihugu uri mu bice bitatu nk'uko wabivuze ni service ni inganda na n'ubuhinzi nk'inganda cyane cyane service zagiye zizamuka cyane ku ruhare rufite mu bukungu bw'igihugu kubera haje mu ishoramari ryinshi bituma bitavuze yuko nk'ubuhinzi butazamukaga ariko kubera ko haje ishoramari ryinshi muri serivisi byatumye serivisi nko mu gihe cy'imyaka 10 ishize iva kuri 42% kw'ijana y'umusaruro mbumbe w'igihugu gera kuri 47% nyirango kw'ijana ubu ngubu ubuhinzi bukagabanuka mu gipimo bufite kuva 30 bwa icyo gihe bwahereye 35% kw'ijana nk'ubu nyirango bugeze kuri 28% ntabwo bivuze ko ubuhinzi bwasubiye inyuma ariko nuko ziriya sector zindi zagiye zizamuka cyane kubera ko horoshye gushoramo imari nko muri serivisi y'imari irebye icyo gihe genocide irangiye twa dufite amabanki atatu gusa uyu munsi dufite amabanki 16 byose biri muri serivisi za serivisi nyine ugafata nk'itumanaho ukuntu ryazamutse 2007 twa dufite abantu bakoresha mobile telephones 170,000 gusa uyu munsi baragera kuri 1,800,000 zirenga so ni ukuvuga ngo birihuta cyane biroshye kwihuta cyane muri serivisi kurusha wenda mu buhinzi n'imiterere y'igihugu cyacu ko imeze n'iki ariko n'icyo bivuze ni ukuvuga ngo ishoramari ibikorwa byakozwe muri sekiteri runaka dore uko byiyongereyeho dore uko bingana mu mwaka buri mwaka iyo tukagenda dukurikirana uko byiyongeraho ni nako bitewe n'ingano yayo bikagira igice cya serivisi cya GDP bifata nuko navuga tuyobora hanyuma hari ibi bikorwa bitandukanye bivugwa hagera hahagarikwa ibikorwa by'ubucuruzi bw'amafaranga bumwe na bumwe hano mu bibazo twateguye harimo nk'ibyitwa za bitcoin biriya biterwa n'iki ese ni hari icyo byangiza ku iterambere y'umutungo w'igihugu wenda na byo si uko muhari nabonye ikibazo cyane kiba kimeze navuga ko atari byo ibicuruzi duhagarika ni ibintu byitwa pyramid trading umuntu uvuga ngo nuza n'amafaranga ukaza undi muntu urakungukira ni ukuvuga ngo ni ibintu bicuruza mu mwuka icyo gihe rero abantu benshi babihomberamo kuko nta bucuruzi adafite ikintu acuruza ni ukuvuga ngo arimo aracuruza abantu ejo bizagira imibare nk'amaze kugira abantu benshi bose bahomberemo so ibyo ni byo duhagarika ofishiyo ku mugaragaro bya pyramid trading ibya bitcoin ntabwo twabihagaritse twagiriye abantu inama kuba careful kuko nta ubundi nka banki y'igihugu tubere guha abantu icyizere gukorana n'amabanki gukoresha amafaranga tubahaye ya leta ni ukuvuga ngo iyo dusohoye ifaranga dufite legal tender icyo gihe tuba dutanze garanti ku muntu ufite uwo ari we wese cyangwa umuntu afata amafaranga akayashyira mu kigo cy'imari tuba tumuha garanti ngo ayo mafaranga yawe twe tuzakurikirana ibigo by'imari ntabwo uzabyuka rimwe ngo usange amafaranga yawe yabuze ariko bitcoin ni ibintu byigenga ntawe ubifiteho control so tugira abantu inama bikayafuka wijya muri ibi bintu kuko harimo icyuka harimo igihu tutabona uko bikora ni iki biratandukanye hari ibyo twabujije officially hari ibyo twagiriye inama abantu kubyirinda kujyanye n'itangwa ry'inguzanyo muri iki gihugu ese politiki ya beneri ni iyihe kuko kuri ubu abanyarwanda benshi barimo baritabira ibijyanye no kuguza kugira ngo babashe kubona aho batura
c'est mon avis qui est ma prise à ma tante qui est en mouille Rwanda ou est-ce que je fous à couler à tout la peau en pêche ou la galerie ou quoi avant de voir vos années stand ou canyon c'est un monde qui est en fait quoi à jour à quoi au homo vitéo nous quoi et d'avant on a lieu qui est la vie sur ma frange à bas je vais avoir quoi henchi no hanze ou si je ne vois pas non hanze ou on avait dit bah ou mes politiques au couac à amazon ou n'est-ce que Je ne sais pas si je suis politique. Tarafimi cyane kwa gavana. Murakoze.